Ni Kigali Talent Detection ni ikiganiro n'ubundi tubatumiramo abanyemano muri studio kugira ngo babereke impano zabo, ariko nawe wifuza kwerekana impano yawe muri Ego Sound Studio, ndakwibutsa yuko nimero ya telefone ushobora guhamagara ni 0789 970 77 cyangwa se Airtel Tigo 0732 72 72 22 hanyuma nawe ubutaha tukazabana muri Ego Sound Studio, ngira ngo impano zose turazakira na mpano duheza no kugira ngo byose inzozi zacu zizabe impamo. Umutima w'umuraperi wahindutse beto, barashaka tuzime barenze itaka, itako ry'inkoko rikeneye giti. Umuraperi mu Rwanda yakuye ku isoko, hip hop mu Rwanda yaburijwemo. Hanyuma dushobora gufata kanya kuri technique bakatunyurizaho imwe mu ndirimbo y'umutumirwa turi kumwe uyu munsi muri studio, hanyuma tukagaruka mu kanya twebwe. Big Homies Music. Bicho ndakora birenze uko byumva. Mujise n'manu ntibigombere njuga za buri munsi. Urasaba gukora udacogora. Ige musi ntombaza. Ndabikora mbikunze nyituje ndashobozwa byishuka bwawe. Nyogese ni wumva ingingo ijyana n'ibyishije twibutsa. Tugatuzwa kure n'imyumvire. Duhorana inyota y'ibyunguka. Inkuba zituje umuyaga twibutsa. Abakuru batuye urubyiruko barusimbuka. Ngorana dukesha abarezi uburere bwiza tukubaha. Bakadushyira kure ibibazo ngo tubeho. Ibo basitangiriro nanjye nzimenyera iryo herezo. Mani gahora na bisho kwemeza tebo. Bikora ubirata umugisha ukomeza imbere ubikesha rurema. Shimire benshi wakwigiza imbere. Somo n'intego wishimira igihe. Ndi ku rugero rw'ingemwe zitashinganigamo bimwe. Abatabizagora kumenya icyo usabwa. Ubushake tunyurize tunyura ndi ku muhigo ndakomeje. Uratunze urakunzwe birenze ntacyo bitwaye. Ifungo kagwiza ukagala. Ndi ku muhigo nyawe. Ndi ku muhigo nyawe. Imvugo z'umwami ugarutse ishyamba avuye imihana yoboje ubukaka. Amakara yaratamagana abagabo b'ingano bakurwamo ingabo. Gutenze itwara nkarenga imbane z'agakembe. Mfite kuba vesi nkama beci nkaguza abafana nkasana imitima ya benshi nkavugira bose. Big Show muri uyu mukino ndi junior. Guterura utushi ukavuga igikwiye. Igihe nyacyo impano ze zitwa impanuro. Namenye mufite kwigira inganya. Ndacyafite byinshi byo kwigira imbere. Mbavumeje nkomeye mbibona nkiyoka. Mariga gituza mfite ibiceri waseka ubuzima si bato. Bikora ubirata umugisha ukomeza imbere ubikesha rurema. Shimire benshi bakwigiza imbere. Somo n'intego wishimira igihe. Ndi ku rugero rw'ingemwe zitashinganigamo bimwe. Abatabizagora kumenya icyo usabwa. Ubushake tunyuriza itunyura. Ndi ku muhigo ndakomeje. Umunsi ku munsi mpora intego zidashira. Muriro ntaka inkwishwe n'ipaki. Simba ntego ndigera abatuye na ghetto ni hero. Urugamba rusaba ubuhanga. Nahawe impano n'umukuru nasuye. Iyo tugikora batwita n'imbobo. Mbona dukeneye guhindura byinshi. Ndi kagahigo gahigura imihigo yahizwe bakuzwe muhuze. Mba nkomeje nkomeye mbibona nkiyoka. Maniga gituza mfite ibiceri waseka ubuzima si bato. Uratunze urakunzwe birenze ntacyo bitwaye. Ifungo kagwiza ukagala. Ndi ku muhigo nyawe. Ndi ku muhigo nyawe. Uratunze urakunzwe birenze ntacyo bitwaye. Ifungo kagwiza ukagala. Ndi ku muhigo nyawe. Ndi ku muhigo nyawe. Nicyo ubona kikiri imbogamizi kuri side yawe kugira ngo umuziki wawe ukomeze? Ubushobozi. I Kigali naje nje guhiguza. Hari ryari? 2018. Umuraperi
amafaranga yo gutunga umuryango n'ibiki no kugira ngo nawe ubwawe icyo gihe warayabonye cyangwa wakomeze ndacyayahiga n'ubu uracyayahiga none se niba nkuzaniye indirimbo yanjye no munsi ngo yikine sibyo ukamburira umwanya nejo nka urankubwira ati bro none se nyine to sundi mudufata nk'abakene cyangwa mu nyine mu bigenda bite kugira ngo ubundi tujye hasi bingana kuri kandi buri umwana agafashwe mundi ego muharani bakeneye kurya n'umurapera akeneye kurya hanyuma tugiye dusubiye muri kariyeri yawe n'impano wiyumvishemo uri mu kigero kingana gute ku myaka 12 ku myaka 12 wari ushoboye gukurapa yego arahantu wagerageje kubikora kugira ngo ubone koko wabikora nk'impano igitondo cyiza nshuti bakunzi ba Chano Ego Sound Studio ni studio n'ubundi yiyemeje kuzamura impano z'abanyarwanda muri rusange mu kiganiro babateguriye cyitwa Kigali Talent Detection ni ikiganiro n'ubundi mutegurirwa mukakigezwaho nanjye Randri nk'uko mwagiye mubitwereka akenshi mu biganiro twagiye dutambutsa comment zanyu zitwereka yuko ikiganiro tubakorera ari ikiganiro mwakunze ari ikiganiro cyaje gufasha impano z'abanyarwanda abanyarwanda baba batarabona ubushobozi bwo kugira ngo bagaragaze impano zabo nayo mpamvu Kigali Talent Detection tuhari ku bwanyu ndetse kuri channel yanyu Ego Sound Studio n'ubundi mu kiganiro mba mbafitiye abatumirwa cyane ni abanyempano ariko baba batarabona ubushobozi bwo kugira ngo impano zabo zaguke zigere kure cyane nayo mpamvu baza bagana Ego Sound Studio hanyuma natwe tukereka abanyarwanda impano zabo bakizamuka hanyuma ngira ngo nkwibutse ko muri Ego Sound Studio babafitiye practice room ndetse sound ya Ego niyo abantu benshi igende bakumveka cyane ukabona ko sound nyine ni ikintu cya ewana kibanejeje cyane nayo mpamvu ngushishikariza kugana Ego Sound Studio kuko ni studio nziza bafite n'ubundi practice room bafitiye aho mushobora kurikodingira ndetse mukana fata amashusho y'indirimbo zanyu hanyuma bakorera mu Gatenga ni mu karere ka Kicukiro Ego Sound Studio bakorera mu Gatenga ni mu murenge wa Gatenga karere na ka Kicukiro hanyuma umujyi ni wa Kigali tubafitiye rero Automate Solution n'ubundi ni ya kampani bamaze kuyigana babonye ibyiza byayo ni kampani icuruza ndetse ikanatunganya ibinyabiziga byanyu mu gihe byagize ikibazo babafitiye baranabakodesha ibinyabiziga iyo wifuza gusohoka n'umuryango ndetse iyo wifuza gutembera Automate Solution ni cyo babereyeho ariko si ibyo gusa bafite n'ishuri ryiza ryigisha gukorera permis na provisoire bafite abarimu beza ngira ngo Automate Solution nayo mwagiye muyimenya cyane hanyuma ntatinze iyo wifuza kutwereka impano yawe muri Ego Sound Studio n'ubundi wamagara 0787 8 0 7 8 7 hanyuma ku bakoresha Airtel Tigo ni 0 7 2 7 2 2 2 ababishinzwe bakagufasha ushobora kubandikira cyangwa ukanabahamagara baragufasha hanyuma uyu munsi muri studio ndi kumwe n'umutumirwa n'umuhanzi reka tukwakire muri studio Ego Sound urakaza neza uratangiye utwibwira n'amazina naho waturutse byose amazina yanjye bayita Big Show
Big Show. Abandumu rapper. Ngira ngo Big Show ni izina ry'ubuhanzi niko ababyeyi bakwise. Oya. Amazina yawe rero wiswe n'ababyeyi. Amazina niswe n'ababyeyi. Akuzimana Damascene. Akuzimana Damascene. Akuzimana waturutse hehe? Wajuvuye hehe? Naturutse Kinyinya naje ngana sa naje Mbagana. Kinyinya ni mu karere ka Gasabo. Yeah. Yego. Hanyuma kavukire n'ubundi ni Kinyinya? Wapi? Kavukire ni hehe? Majyepfo. Majyepfo ahagana he? Ihuye. Karere ka Huye. Yes, hanyuma tutaragera ku mpano ufite waje mu mujyi wa Kigali ryari ryari ibintu bimeze gute kugira ngo ugere Kigali. Kwaciye imigihe Broski. Yes, urabitusobanurira urasobanurira abanyarwanda kugira basobanukirwe umutumirwa turi kumwe n'urugendo yanyuzemo kugira ngo agere aho ageze ubu ngubu. Ikigali naje nje guhiguza. Hari ryari? 2018. Yes, hanyuma icyo gihe waje uje guhiga ubuzima. Icyo gihe waraje ubuzima urabubona cyangwa byabanje kukugora? Ndabubona n'ubundi nari mbufite ubwo nashakaga urabizi nyine amafaranga yo gutunga umuryango n'ibiki no kugira ngo nawe ubwawe. Icyo gihe warayabonye cyangwa wakomeze gushakisha? Ndacyayahiga. N'ubu uracyayahiga. Uwo ni Damascene turi kumwe ariko yitwa Big Show, izina ry'ubustari. Ngira ngo twinjire muri kariyeri. Iki ni ikiganiro Kigali Talent Detection. Ni ikiganiro n'ubundi abanyempano muza mukatwereka impano zanyu. Ugiye kutubwira impano ufite muri rusange. Yeah, ndi umuraperi. Uri umuraperi? Mbikora mbikunze nyine tu. Ni ibintu bindi musi, ni ibintu numva nshaka kuzakora igihe cyose. Yes, nk'umuraperi rero ntago wari kutwibwira gutyo, ndumva wari kutwibwira bwa buryo bwanyu bwa gihanzi. Kereka niba utari wabiteguye. Oya, nari biteguye, siko bihoramo. Ngaho tukwibwire noneho muri bwa buryo bwanyu bwa gihanzi. Umusaza muturanye none aka kanya duhagaze ubu, umugisha n'umuraperi bihora ku muryango. Ahamagaze none si ngombwa dukinane. Ahamagaze none si ngombwa dukinane. Ya ndi kubyuka bikangana araye mbakangana sumbyira ikamba. Iyo mpiga ibiceri mba nkina buzima, nanze umugayo sinanze uko ngana. Iri shyamba guhiga risaba umuhanga warashe. Ndi hasi yabize kwizera umugisha nsabirwa n'amero nyizeza kubaho. Izuba rirashe negera ibiganza Uwiteka nkirinda ubujiji. Nkatura inyandiko zuzuye urwango nkaduda bari mu muryango. Mbarira iminsi ku mabara ubwonko buhora dinero. Iyo ni indirimbo yawe cyangwa ni cover? Indirimbo yanjye. Ni indirimbo yawe wise gute? Iyi ni indirimbo yanjye ya gatatu. Wise gute rero izina ryayo? Bahita bizageza ryari. Bizageza ryari, warushatse kuvuga iki muri makeya? Bizageza ryari kintu nari nshatse kuvuga. Nari nshatse kuvuga mu buryo bwa rusange, ubundi ku baraperi biba ari inzozi kugira ngo uhitinge bro, cyangwa ubone amafaranga urimba hip hop. Kubera iki aba ari inzozi? Sibwo navuga, ni injyana iciriritse cyangwa abadusapota nyine. Nkawe nk'umuhanzi hari ukuntu ubibona, ndetse ujya guhimba n'iyo ndirimbo hari uko wabibonaga? Nibyo ndimo ndakubaza kugira ngo dusobanurire. Hip hop si buri muntu wese, kugira ngo ujye kubwira umuntu wese umubwire ngo hip hop ahita yumva nyine ntago aba arabyumva neza. Ariko buriya ikibazo gihari ni iki, ni uko nta n'itangazamakuru inshuro nyinshi ntago riha agaciro injyana ya hip hop. Ati gute? Ni gute uzasanga umuraperi ngaho mbwira abaraperi batanu mu Rwanda sibyo bakunzwe sibyo? Umbwire n'abaririmbyi banuze basanzwe nyine batanu bakunzwe sibyo? Nari umunyamakuru mbwira ikinyuranyo kirimo cy'abaririmbyi bakunzwe cy'abaraperi batanu
abaraperi bakunzwe batanu mu gihugu yego uko byagenda kose barahari ehe barahari ntago babura hanyuma warumbajije n'abaririmbyi besanzwe nyine nabo uko byagenda kose barahari ahubwo wowe kuri wowe ubibona gute bona ari abahe bakunzwe cyane muri izo mpande ebyiri wa Ruduwayi ariko ikibazo si no kuvuga ngo gukundwa buri kintu cyose cyakundwa ahubwo haracyarimo ikintu cyo gupfobya ikintu niba njye nshobora kuvuga ngo nzakora hip hop ndakavuga ngo nzaririmba boro zabo zira boro zabo baririmba R&B sinshaka kumya ahubwo nyine buri wese buri kintu cyose gihabwa agaciro nk'ikindi erega man ibintu simagirirane se ikintu cyose gihabwa agaciro nk'ikindi kandi itangazamakuru nk'amwe mu mwaka wigize mu ruhare none se niba nkuzaniye indirimbo yanjye uno munsi ngo yikine sibyo ukamburira umwanya nejo nkahora nkubwira ati bro none se nyine tu sundi mudufata nk'abakene cyangwa nyine mu bigenda bite kugira ngo ubundi tujye hasi bingana kuri kandi buri umwana agafashwe mundi ego muharani bakeneye kurya n'umurapera akeneye kurya urumva ni ibintu nyine tugomba kungana bro tugomba kungana hanyuma tugiye dusubiye muri kariyeri yawe ni impano wiyumvishemo uri mu kigero kingana gute ku myaka 12 ku myaka 12 wari ushoboye gukurapa yego ari ahantu wagerageje kubikora kugira ngo ubone koko wabikora nk'impano nigeze no kujya nabikora ahantu nanditse akaririmbo gatoya ako acemo igihe akavuga ngo umwami ni Yesu umwami ni Yesu urugero turimo aka kanya yari gospel oya ntabwo ari gospel nyine nuko urumva icyo gihe mu myaka 12 nanditse indirimbo ndayikopoza nikopoje none arundarum tipu yari inshuti yanjye ariko aziranye na afite connection mu bantu mu ma studio anjyanayo nibwo bwa mbere nari mageze anjyanyeyo arambwamimeze bite none we yari yanyemereye ko agomba kunjya nakanyishyurira nyine igihe akanyishyurira studio tu nkakora indirimbo none iyo ndirimbo ndagenda ndumva twarana irikodinze nijoro bwajya ku manywa nasubirayo bakambwira ati genda uzane n'umutipe mwana yimuzanye ndagenda ndamuhamagara mfise bimeze bitatu nisanga ntabwo tujye kureba ya bonu ambwira ati hari amafaranga ufite ambwira ati oya ese niba nawe ufite se wambwira kuzayinyishyurira ubundi nanjye nkazayagusubiza urumva nuri narye mu studio ntabiteguye kuko yumvise iyo ndirimbo ahubwo ati reganye nikwishyurire wowe uzansubiza amafaranga gusa turebe nyine ikinyuranyo kirimo twagiye none iyi ndirimbo nkimara kuyikora bukeye dusubiyeyo baramuntuma ngo tugende nyine tujyanye bambwira ukuntu indirimbo yahiye muri studio bijya bibaho ibyo bintu ntabwo bakubeshya ati aha ibyo ndabizi ko bibaho ntabwo ati niba yahiye nta kuntu twayisubiramo ntabwo ati kereka nuko ninda atariri ntabwo ati genda ashaka kuyisubiramo kugira ngo nyine ngo iriya ndirimbo ndayikunda nyine bisa nk'aho bigire haciyemo iminsi mikeya nyumva mu majwi y'undi mutipe barayihaye undi muntu nyumva mu majwi y'umutipe si ndirimbo akarigihe wayanditse bakaba bambwira ko yaye nyine bibazaga birarangira indirimbo ya mbere igenda cyo ku myaka 12 yanjye ubwo ngubwo turakomeje noneho bisa nk'uvuye mu muziki ariko n'ubundi mu mutima bikajya bihoramo kunumva n'ubundi kintu mva nshaka kuzakora ngomba kuba umuraperi bro yesi ngira ngo icyo gihe wari ufite imyaka 12 wiyumvamo iyo mpano yawe hanyuma impano yawe rero waje kuyikora ryari nk'ibintu wakora kinyamwuga wabitekereje ryari ko wabikora kinyamwuga nabitekereje maze kugera i Kigali muri 2018 nibwo nabitekereje nibwo nakoze 2019 nibwo nakoze indirimbo yanjye freestyle yitwa freestyle ushobora no kuturapiraho freestyle
sha eh proskini yakere iyo ndirimbo nanunda itekereza ubwawo kanje ariko uko byagenda kose niba ari indirimbo wiyandikiye nago waba utayibuka uratunyurizaho cyangwa se niba utayibuka ushobora kuturirimbira kandi wibuka oya nari ubwo wenda reka ngo ibiri ubore ko n'ibindi birahari yego ya umugisha n'imana n'ibigombere njuga za buri munsi birasaba gukora udacogora umuhungu wanyu big show ese undi musaza ufite imyaka ingahe ninjye wabazaga nagize ngo uri mu mirongo yawe kugusubiza ntagusubije ari ikibazo cyangwa biri muri mu byo ushaka kuza kuturapira ntacyo reka tubigenze uko uyu munsi dufite aka kanya ejo tubyutseho guvera n'ubu naherewe imana uburezi aka kanya tuhurira n'ubu burezi ese umuraperi n'iki aka kanya duhagaze n'iki duhanganye nande ntawe duhanganye nawe amahitamo yanjye nijye amahitamo yanjye nijye ariko arakantu sinzi akantu arakantu mbigenze gute umutima w'umuraperi wahindutse beto barashaka tuzime barenze itaka itako ry'inkoko rikeneye igiti umuraperi mu rwanda yakuye ku isoko hip hop mu rwanda yaburijwemo abaraperi dushinze urumogi ayo mwigira yose ku bwacu nizagera hip hop nizagera hasi hip hop nizagera hasi bushara gihari ishara ukora bruce fest atamo fireman abacamo uzanye ubugoryi na kwicira cv zero trap ya kwicuwa peke amaji de black karenza hitaka riderman akakurya umutima iyo ni indirimbo yawe niyo wiyandikiye ufite amashusho yayo cyangwa audio indirimbo ndateganya kuyisohora indirimbo ndateganya kuyisohora hanyuma dushobora gufata akanya kuri tekinike bakatunyurizaho imwe mu ndirimbo y'umutumirwa turi kumwe uyu munsi muri studio hanyuma tukagaruka mu kanya twebwe Big Homies Music. Big Show ndakora birenze uko byumva. Mugisha n'imana ntibigombere injuga za buri munsi. Urasaba gukora udacogora. Ige munsi ntumbaza. Ndabikora mbikunze nyituje ndashobozwa byishwe ubwawe. Nyogose niwumva ingingo ijyana n'ibyishije twibutsa. Tugatuzwa kure n'imyumvire. Duhorana inyota y'ibyunguka. Inkuba zituje umuyaga twibutsa abakuru batuye urubyiruko barusimbuka ngorora dukesha abarezi urere bwiza twubaha bakadushyira kure y'ibibazo ngo tubeho nibo basitangirira runanye nzimenyera iryoherezo mani gahora na bisho kwemeza tebo bikora ubiratuma umugisha ukomeza imbere ubikesha rurema shimire benshi wakwigiza imbere somo n'intego wishimira igihe ndi ku rugero rw'ingemwe zitashyirya nigamo bimwe abatabizagora kumenya icyo usabwa ubushake tunyurize tunyura ndi ku muhigo ndakomeje uratunze urakunzwe birenze ntacyo ho bitwaye ifunguka bwiza ukagara ndi ku muhigo nyawe ndi ku muhigo nyawe imvugo z'umwami ugarutse ishyamba avuye imihana yoboje ubukaka amakara yaratamagana abagabo b'ingano bakurwamo ingabo gutenze itwara nkarenga imbane z'agakembe mfite kuba vesi nka mabeci nkaguza abafana nkasana imitima ya benshi nkavugira bose big show muri uyu mukino ndi junior guterura utunshi ukavuga igikwiye igihe nyakimpano zizitwa impanuro namwenye amafite yo kwigira ingayi ndacyafite byinshi byo kwigira imbere mba nkomeje nkomeye mbibona nk'iyoka mariga gituza mfite ibiceri waseka ubuzima si bato bikora ubirata umugisha ukomeza imbere ubikesha rurema ushimire benshi bakwigiza imbere somo n'intego wishimira igihe ndi ku rugero rw'ingemwe zitashyirya nigamo bimwe abatabizagora kumenya icyo usabwa ubushake tunyuriza itunyura ndi ku muhigo ndakomeje umunsi ku munsi mpora intego zidashira muri rutaki nkwishwe n'ipaki simba ntego ndigera abatuye na geto ni hero urugamba rusaba ubuhanga nahawe imana n'umukuru nasuye iyo tugikora batwita n'imbobo mbona dukeneye guhindura byinshi ndi kagahigo gahigura imihigo yahizwe bakuzwe muhuze mba nkomeje nkomeye mbibona nk'iyoka maniga gituza mfite ibiceri waseka ubuzima si bato uratunze urakunzwe birenze ntacyo ho bitwaye
funga kabiza ukagala ndi kumuhigo nyawe ndi kumuhigo nyawe uratunze urakunzwe birenze nacyo bitwaye funga kabiza ukagala ndi kumuhigo nyawe ndi kumuhigo nyawe. Urukundo dufite injyana rutuma imitima y'abari itatwinjirira nyibona sinenda gusara buri wese mbonamo icyo ashaka kumenya bisaba gutuzuka bwirwa niwumvire bose muzika nyarwanda amashyari yabaye amashyamba buri wese aba yumva ari imana y'inganzo bisaba gutuzuka bwirwa niwumvire bose muzika nyarwanda amashyari yabaye amashyamba buri wese aba yumva ari imana y'inganzo. Ngira ngo iyo ni freestyle ni indirimbo yawe indirimbo yawe wanditse ariko kuko nje bimeze bite ni ndirimbo wanditse uri muri situation imeze gute indirimbo nayanditse nayanditse navuga ko bamaze kunyiba nuze nari mfite channel ya mbere nari mfite nibwo nayanditse. Hey, wari ufite channel bwa mbere ugitangira hanyuma barayikwiba hanyuma uhitukuramo inganzo. Oh yeah, nago sinavuga ahubwo navyanditse mu ico gihe nyine bitekerezaho gutyo ariko na urebye nani bya dandi. Yego, ngira ngo uyu ni Big Shot turi kumwe muri studio ni umuhanzi ufite impano yo kuririmba hip hop hanyuma yaje muri studio Ego Sound kugira ngo abanyarwanda namwe mumumenye niba hari cyo twamufasha nacyo akakibona kugira ngo inzozi ziwe zizabe impamo. Ese wifuza gukomeza bino bintu? Yeah. Yego. Gukomeza byo ni sawa ariko nyine yabakiburu ubushobozi. Ariko gukomeza byo. Yego. Iyi ni Kigali Talent Detection ni ikiganiro n'ubundi tubatumiramo abanyemano muri studio kugira ngo babereke impano zabo ariko nawe wifuza kwerekana impano yawe muri Ego Sound Studio ndakwibutsa yuko nimero ya telefone ushobora guhamagara ni 0789 0787 cyangwa se Airtel Tigo 0732 7272 hanyuma nawe ubutaha tukazabana muri Ego Sound Studio ngira ngo impano zose turazakira na mpano duheza no kugira ngo byose inzozi zacu zizabe impamo. Tuba turi gusoza ikiganiro ariko nicyubona kikirimbogamizi kuri side yawe kugira ngo umuziki wawe ukomeze. Yeah, ubushobozi. Ubushobozi bumeze gute? Amafaranga abaterankunga yego n'ibindi byinshi umuntu aba agikeneye. Nta mbogamizi z'uko wandika indirimbo bikakugora? Nta mbogamizi z'uko ibyo ntabwo bigoye, ahubwo rimwe na rimwe guca intege kubera kuza uguzani ku kazi bika cyangwa ukaba wumva rimwe na rimwe na biba bigoye nyine biba bigoye yego ikeka babyumva n'ababikora. Yego. Iki ni kiganiro Kigali Talent Detection ngira ngo mwamubonye mutumirwa twari dufite uyu munsi muri studio ni Big Show cyangwa se Damascene ku bamuzi hanyuma Damascene shimira nk'abantu batatu bari badukurikiye hanyuma dusoza ikiganiro. Ndabashimira cyane pe. Ndabashimira cyane buri wese uwo mwanya rega buri muntu wese w'agaciro cyangwa uwo mwanya ikintu ubona akacyitaho tundamushimiye. Nuwitaye kuri iki kiganiro ndamushimira. Ariko nshimira cyane w'ingenzi ndashimira abo bita Kerema. Kerema, yes, ni producer cyangwa se niwe uba uri inyuma ya kamera. Ndashimira Kerema. N'umuntu nsapotinga
every day umusumwa akareba ibyanjye nta babyeyi ufite washimira na abo mubana washimira urumva n'ubundi ndashimira mama n'abashiti banjye n'abandi bose bahantu yego yes wo ni Damascene cyangwa se Big Show twari turi kumwe mu kiganiro Kigali Talent Detection ni ikiganiro buri munyarwanda wese ufite impano wifuza kugaragaza impano yiwe yagakwiye kuba akurikira hanyuma ndabashishikariza gukora subscribe ku bantu mutarakora subscribe hanyuma ke like comment and share ni ibintu byiza cyane kugira ngo tubone motivation yuko ibyo dukora ari ibintu mukunze abanyarwanda ikiganiro ni Kigali Talent Detection ni ikiganiro n'undi mutegurirwa mukakigezwaho nange Randri uyu munsi twari turi kumwe no mu hip hop cyangwa se mu raperi hanyuma mwamukunze mwifuza kazagaruka ni muri comment hanyuma tukazabana nawe ubutaha abanyarwanda niba gukenera uzagaruka cyane rwose ndahari ku bwawo yego reka ikiganiro cy'umunsi nse nkugisubikira hano tuzasubire mu bindi biganiro ciao ciao.